Mwiriwe neza abakunzi bacu, twabazaniye imyenda myiza y'amambaze, dore twapakuruye, dufite ibintu byiza cyane kandi ku giciro cyiza utasanga ahandi hose. Reba nk'iyi ni garambubu, ifitemo imikenyero, ifitemo ingofero, ariko wibuka ku ruhande hari abantu bajya baza bakatubwira ngo ingofero ukamutse bya biganza byacu, oya ntabwo biba biri ukwayo wayibona, ariko tuba dufite amakarito meza kandi ahendutse pe, bahera makeya abakiriya bacu, muduhamagare imyenda bakunze mbese kuri nomero yanditse hano, mbese kubwire ngo ndashaka uyu nguyu wume y'abantu kugezaho pe, cyangwa tugane kugera hano mu mujyi n'ubundi ntabwo ari kure, ndetse turabahereza byiza, ari amadisi ushaka kwigurira, ari idoze bihari, ari ubwoko bwose bw'amadisi n'ibivanze amabara biba bihari. So uramuka kugiye ntabwo ibintu ndashaka gusaba ababyeyi bazima neza WhatsApp. Iyi ni nomero yacu dukoresha y'akazi, yandikira kuri WhatsApp umubwire ngo uri ndawushaka, wowe kora screenshot n'ubashimye, turagufasha neza mu buryo bwiza kandi waba ushaka kujya gushyira imyenda ukajya akarungu imyenda usanzwe ushaka gushyira ingofero ikanzu nagurishwa y'iguha dukorera mu mujyi, ntabwo ari kure, uraza tukakwambika ukaba usa neza rwose. Reba imyenda ni myiza, ariko umuntu w'inzobe ari umuntu wirabura wese nawe yose yagikoresha nta kibazo. Rero ubwo ngubwo nyine rwose tubandike cyane, amabara ariyo yose arahari, mukurikirane mubane natwe, mukore subscribe kugira ngo ubutaha mujye mubona n'ibindi, musharinge ku bantu banyu bakunda imyenda, bakunda imyenda y'umusirimu, mubabwire ko tumeze neza hano, tuba tumeze neza, abantu cyane musharinge, subscribe, comment, mutubwire ngo ubutaha muzongere mwiriwe, ubutaha muzabigenze gutya, mukore ku mpande yawe ushaka, ariko cyane kugira ngo ubutaha tugishyiraho uzajye uba mu bantu kandi wishime kugira ngo ugere no ku bandi bose bayikeneye babe babibona. Uwunyoherereze ndawukohereza cyane rwose, ukoreho ijana ku ijana uko uwubonye Mwiriwe neza abakunzi bacu, twabazaniye imyenda myiza y'amambaze, dore twapakuruye
twapakuye tubafitiye ibintu byiza cyane kandi ku giciro cyiza cyiza utasanga ahandi hose. Reba nk'iyi ni gambubu ifitemo ibikenyero, ifitemo ingofero ariko uyigura ku muhanda. Hari abantu bajya baza bakakubwira ngo ndawukugezaho pe, cyangwa mutugane dukorera hano mu mujyi n'ubundi ntabwo ari kure, maze turabahereza ibintu byiza, ari amatise ushaka kwidodeshereza, ari ibidoze biba bihari, ari ubwoko bwose bw'amatise, ari ibivanze amabara, ari iki byose biba bihari. So ushobora kuza ukavuga uti njyewe ntabwo nshaka bino, ndashaka kwidodeshereza gutya, ushaka kugira abatabiri bazima bazikora neza, bazidoda neza kandi neza, kugira ngo biragira bagufasha bitewe n'uko ubishaka na modeli ushaka iyo ari yo yose urayikohereza rwose. WhatsApp, iyi ni nomero yacu dukoresha y'akazi, yandikira kuri WhatsApp umbwire ngo ushaka wowe kora screenshot bagufasha neza mu buryo bwiza kandi waba ushaka kujyanisha n'undi mwenda ufite atari uyu nguyu, undi mwenda usanzwe ushaka gushyiraho ingofero, ikanzu, nabwo uraza tukayiguha rwose, uzayiguha ukajyanisha n'umwenda wawe ushaka, ushaka ibitenge byiza nabyo tukabigira, ushaka ibiro n'amagazine rwose bambike na telefone turazikora, aho waba uri hose aho ari ho hose turazikora, uri hanze ukakohereza umwenda wawe ukugeraho ufite hashize wawushyiraho ukaza n'iposita byaroroshye cyane, kuko wowe kongera uhamagare ubwire ngo ndashaka imyenda. Dukorera mu mujyi ntabwo ari kure, turaza tukakwambika ukaba usa neza rwose. Reba nk'ikirema ni cyiza, ariko umuntu w'inzobe wirabura wese nawe yose yagikoresha nta kibazo. Rero ubu ngubu nyine amabara ayo yose aba ahari, ubwoko bwose burahari, muzabigenze gutya, ukore ku mpande yawe ushaka, abantu mukore rwose tujye tubana cyane, ariko icya mbere mukore subscribe kugira ngo ubutaha icyo dushyiraho video uzabibone neza bidatinze, uzajye uba mu wa mbere kandi usharinge kugira ngo ugere no ku bandi bose babikeneye babe babibona. So turabakunda cyane rero, mugire mukore subscribe, unyoherereze ndawuguhereza cyane rwose, ukugureho ijana ku ijana uko ubonye uko mwiriwe neza abakunzi bacu, twabazaniye imyenda myiza y'amakazi, twapakuye tubafitiye ibintu byiza cyane kandi ku giciro cyiza cyiza utasanga ahandi hose. Reba nk'iyi ni
maze turabahereza ibintu byiza, ari amatise ushaka kwidodeshereza, ari ibidoze biba bihari, ari ubwoko bwose